Arakubwira icyo agushakiye. Mubyutse aze nawe, aze ku meza aze. Ariko uzi ko uwo mwana koko musa mabuja? Gusa cyangwa se asa na papa we. Oya, njye nibonera amaso ari ayawe. Kado, genda nawe, nta bigambo byawe nyine ubundi se bivuga. Ndaje mubwire. Genda mve imbere. Papa. Mbwira noneho, ndi mama se noneho, mwana wawe? Bara uri mama pe. Ariko we, ndi mama wawe? Yego. Byagenze ute se noneho? Byagenze neza. None se ntabwo uzongera kumbwira nabi neza? Ninongera uzanjyane kumfungisha. Oya, uvuye hera? Sinari ndyamye se? Reba kaka, nubimbwira ntabwo nabyemera, nta kintu urakazi. Ngiye kumukuraho maze ubundi mani nazakugurira akana akira, ahubwo akarya gukora ni Reka ngashire Neyira ibintu. Ngira umubwire yitonde, nawe yagira utuntu two guhubagurika. Oya, twabivuganyeho. Bwabugene mubikurikirane. Sorry. Akira. Kuri YouTube bakajya Nishobora ni ikibazo gifite. Nzakora iki? Ariko nta kundi. Uzihangana nyine bakomeze bakugerageze. Umwana w'undi biravuna kuko n'abakuru bajya babivuga. Umwana wundi biravuna. Icyo ngomba gukora ni ukwihangana, nkihanganira byose, nta kundi nabigenza. Gusa Uwiteka azambikora kandi byihanganira. Cyane byo komeza wihangane. Mbese nabigira gutya? Nta kindi kintu nakora rwose, nta kindi kintu narenzaho. Ese wabigenza? Ngaho rero reka ngushyitse aha ngaha, nanjye reka nsubire mu rugo njye kureba ibyuriya ibyo nsize inyuma. Nta Sinzi uko kibazo. bimeze, reka nsubireyo. Ubwo tuzasubira. Ubwo nsuhurize ababyeyi, bagira ati ari aho arakomeye nyine, ariko nta kundi, nawe ibyo ubonye wabibonye. Ndababwira uko bitumereye. Sawa, ngaho genda. Yego, kandi uzagaruke kunsura. Yego. Bye, nzabasuhuza. Sawa sawa, unsuhurize n'abo mu rugo cyane pe. Yego. Ubansuhurize, ubabwire uko merewe nyine, ariko ngomba kubyihanganira, nta kundi. Nta kibazo, ndababwira. Sawa, icyo ngomba gukora ni ukwihangana. Yego. Umuhungu we ibyo yakoraga. Kadogo, Kado, Kadogo! Turame mabuja, numvishe umpamagaye. Ntabwo uba uri kumva ubundi kugenda navugira si umwana ninde umusize hirya, ariko mbona ntazi no sijya muranga wabirangiye. Ibiryo byahiye. Neza tutatubwira. Eh? Tutatubwira neza neza. Nyine ahubwo nari ngiye kuza ngo nkubwire ko byatunganye. Nzi tugomba gukora ikintu usanzwe udahita ugitegura neza. Byahiye? Byahiye, ahubwo nyine Neyira yari ari kumbaza ngo uri hehe, kubera ko mu kanya yari aje hano, ndabwira ngo hari umushyitsi wari uherekeje, arambajije ngo uri hehe, yari agiye kuryama mu cyumba cye, yarambwiye ngo nuza nyine ngo njye kumubwira ko waje, ngo aragushaka. Byanshakira iki kandi? Ntabwo mbizi ikintu agushakira. Rero ari kunshaka, ubwo ni ya matiku. Ariko nabonye yishimye, ntabwo nanjye mbizi. Byagenze ute? Yabimbwiye ari guseka, ari yansabye n'imbabazi, ngo sinakubwiye ukuntu twatunganiye ku gipangu cyayigiye inyuma ku musantere. Nagiye musanga hariya yaranonganye, ariko yasabye imbabazi, manza yari yisubiyeho, numvishe ariko ngo nawe aragushaka, sinzi rero ikintu agushakira. Yagusabye imbabazi, none se yarashakira iki kandi? Ntabwo mbizi. Mu ishyamba n'iryerura. Yumvisha yabaye umwana mwiza, ngo mbabarire kuba naragukoshereje, ngo buriya ngo byari byatewe ngo nimba ari hari, nimba ari inzoga ngo yari yanyweye, nimba nawe akeneye kugusaba imbabazi, nimba hari utundi tunagiye kukubwira wamugana izo ntonganya, ntabwo mbizi nyine. Reka dutegereze turebe. Ngaho genda genda. Ubwo se bwo mubyutse aze umubwire munarye cyangwa mwihoreye yijyane, ariko yari yambwiye nyine ngo Aha, mbabara, agenda umubyutse azarye, sinanarya ataraza. Ugenda umubyutse azarye, ndarengana. Ukamubwire aze, ubwo anakubwira icyo amushakiye. Mubyutse aze nawe aze ku meza aze. Ariko uzi ko uwo mwana koko musamabuja. Gusa tujyana asa na papa. Aya ngiye nibonera amaso ari ayawe. Kandi agenda nawe, nta bigambo byawe nyine ubundi si byo bivuga. Ndaje mubwire. Genda mve imbere, mubwira azarya. Papa. Gasaza kanjye, makuru siko wigera ubwo mbonye gasa nka papa mama. Anyibukije papa. Bita. Anyibukije papa. Ngo mama? Papa. Ya noneho ndi mama se noneho mwana wawe? Para uri mama pe. Ariko we ndi mama wawe? Yego. Byagenze ute se noneho? Byagenze neza. None se nawe ntabwo uzongera kumbwira nabi nibara? Ninongera uzanjyane kumfungisha. Oya, uvuye hera? Sinari ndyamye se? Ni Yesu wakugendereye se? Ni Yesu. Byagenze ute se? Byagenze neza. Noneho yemera ko ndi mama? Uri mama. Yo. Uri mama. Ariko Uri mama, uri. Ni ukuri ndi mama, ni ukuri ndi mama. Reka singufata nk'umwana wanjye nabyaye. Erega ndagukunda, sibyo? Ntukajya umbwira nabi, dore ndagukunda. Hari ikintu wamburanye Neyira? Imana ishimwe rero, sibyo? Ukajya ukomeza kuba agashinzi kuri dore ni bibi. Dore wazakura nabi rwose, sibyo? Ese ubona ntakubaha jyewe? Uranyubaha. Singukunda? Ndi mama rero, ndi ntaka ni gasaza kawe. Kanasa nka papa. Dore n'agahanga kameze nk'akanjye. Murasanye, sinubona ko musa ko mwajya agahanga no kugafata? None ubu ngubu ntanamuterura. Ayiwe. Kuri ze. Yaranapanze kubera ko utajya baramufata. Gusa atapanze. Ngira wajya ufata umwana ko ari musaza wawe. Dore akamodoka. Dore nyiragoye akamodoka. Ngira burya umwana mwiza se burya. Nyiraza kugushuka ariko. Nawe nuko nyine ari utuntu tuba twanjemo, ngiye nkumva nshaka kuvuga nabi. None se bya bindi wajyaga wirirwa umbwira ngo ntabwo bizongera, bisubiyemo? Bizongera. Wabaye umwana mwiza. Dukora hano. Uri umwana mwiza pe. Yambi. Yambi. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Ujye umwana mwiza, dore ngufata nk'aka kana kawe. Komeze wibere umwana mwiza. Kari kurira se? Ari kurira, ngaho mufate. Kangurira. Mufate mugende. Reka jya wimenyereza umwana. Uyu ni gasaza kawe. Mugaruye ndumva yanze, muzana areke kurira, munzanire hano. Muzane areke kukugora. Bagenda babanze baguha akabere. Kanyonyo, papa, mwera kanyonyo. Dore kashyitsi kawe sa. Abonye agashyitsi kawe. Banza umubere. Abonye agashyitsi kawe k'akana keza. Ariko se koko mwera ujye ufata umwana ubutaha ujye umufata, sibyo? Umufata kumenyere, sibyo? Atari keza. Najyaga mbona umukatira yo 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 yo. Ariko umuntu wari warakubwiye biriya bintu agushyiramo umutima mubi ninde koko? Mbi burya nukuri akana keza uri guseka, uri kanasekesha na musaza wawe. Ayiwe. Umusaza wanjye. Ni musaza rero noneho wabyemeye. Yo, dore usanga usanga umusatsi wawe. Kado. Kadogo. ndangije gutahura, byari bigeze ku masahani. Genda ujye gufungurira umuntu uri gusoma. Ariko nahereye kare numva sonori nanjye. None se igihe wasomeye ntabwo wumva? Ariko ubundi amatwi yawe abamo ikibo. Reka narindi gutaha. Ujya gufungura ubuze ibintu uriya muntu yasoneye. Si ubundi burihe. Kanze njye kumureba. Nawe nakasamutwe ni nkayo yose. Komera cyane. Neyira arahari. Numvisha bakomeje gukomanga, Neyira arahari. Murabikoze byabaye se? Ubuse ndabuza. Reka turebe. Gusa koko kasika ndebe ukuntu pastima. Harimo ariko harimo n'imirizo y'imbere. Byose. Mabuja nyine arahari. Shyira mu ikote reka vuba mu rugo nzane Neyira. Neyira se ko mwiza leta bo mu ako kanya. Cyane genda mu. Ngwino mu rugo, ngwino mu rugo. Okay. Umva nyine kubera ko mabuja ari muri salo ugumye aho ngaho, reka nze mubwire Neyira ko uri kumushaka. Genda umumbwire. Neyira hari umuntu uri kugushaka. Umukobwa. Mbonye ari umukobwa simuzi, ari hano hanze ngo ari gushaka Neyira. Yego umuntu ari nde mwana we? Ese mabuja kwa dufaranga. Ariko rero buriya buretse ariko nako tumanze tujye yizirerata. Kari kuza nyisangira. Ibintu utegura abantu ameze ariko abantu ariko urabona igihe wahereye. Haguruka se ujye kuzana ibintu. Reba ukuntu yankunze ariko mabuja. Jya kuzana ibintu. Mabuja aba yakunyimye sha, nzakwijyanira urulindo nzagutorokana mabuja ntanyambura. Sikata ubundi.